Banyarwanda banyarwandakazi mukurikiye iki kiganiro turi bugirane n'umutumirwa udasanzwe ndabaramukije kandi mbizeza ko ubuhamya tugiye kubona buri bube ingirakamaro turabuhabwa n'umugabo witwa Yohani Mpambara. Muvandimwe Mpambara muraho murakomeye? Muraho muraho ndagije Imana. Mukomere cyane kandi nkuko mvise ubuturumbwa n'abantu batari bake iki kiganiro kizakurikirwa kandi na benshi. No kugira rero ngo mu rwego rw'icyunamo umuryango wabubatse ibitemere ihuza abanyarwanda ariyo les bâtisseurs du pont rwandais cyangwa mu cyongereza Rwanda Bridge Builders, mu magambo magufi bakunda gukoresha inyuguti eshatu RBB. Icyunamo rero twatangije ku itariki ya mbere y'ukwakira, ni ubwa mbere bibaye mu mateka y'u Rwanda, icyunamo cyo kwibuka abazize jenoside yakorewe abahutu mu Rwanda no muri Congo guhera ku itariki ya mbere y'ukwa cumi na none ukwakira 1990. Wowe rero ukaba uri mu bantu twaganiriye batwumvisha ko nawe ufite ubuhamya wifuza gutanga. Ubuhamya atari ukugira ngo urihorera uravuga amakuru asanzwe gusa, ahubwo ari ubuhamya bwubaka umunyarwanda wese uri bukurikire. Kandi nzi ko uri umuntu utavuga menshi, urabivuga mu magambo make ariko urasa ku ngingo. Ubwo rero ijambo ni ryawe, nagusaba kubanza ukibwira abo tugiye kuganiriza, ukabibwira uko ubona ari ngombwa, noneho tugatangira gufata ubuhamya. Urakoze Bwana Ndagijimana. Nitwa Mpambara Yohani, ndavukiye i Rukara muri komine Rukara, umusagitere Rukara. Mfite imyaka 68 y'amavuko. Rukara prefecture ya kera yitwaga iki? Prefecture ya kera yitwaga Kibungo. Murakoze. Ubwo rero nyine nk'uko nari maze kubivuga, navutse umwaka w'1954, mfite imyaka 68. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana ndetse n'abuzukuru. Muri 1990 nk'uko wari wahutangiye ikiganiro cyacu, nari mu rugumesitire wa komine Rukara nyine muri prefecture ya Kibungo. Ndumva umwirondoro wanjye wari uwo nguwo. Ni ukuvuga ko intambara mbese itangira wowe wari burugumesitire? Intambara yatangiye rwose maze umwaka ndi burugumesitire w'iyo komine ya Rukara, kuko nabaye burugumesitire muri 1989 ukwezi kwa karindwi. Uza kurangiza iyo mirimo ryari? Nayirangije mu kwezi kwa kane muri 1994. Ubwo nyine FPR Inkotanyi yari imaze gufata kiriya gipande cya Kibungo, twebwe ndambuka hamwe n'abandi banyarwanda bandi batuye muri kariya karere twari kwambukira njya muri Tanzania. Ubwo rero nyine nibwo imirimo y'uburugumesitiri yari ihagaze. Birumvikana neza ko mbere y'ukwezi kwa kane 1994 wari burugumesitiri muri Rukara. Rukara rero ntabwo yari kure y'aho intambara yaberaga, aho intambara
n'ubwicanyi bunyuranye bwaberaga kuva muri 1990 mu by'ukuri. Ese muri iyo myaka itatu n'igice yari ishize wakurikiraga ibyaberaga muri Byumba ndetse no ku mupaka wa Kibungo nyine cyangwa muri za parike ibyahaberaga? Ubu ngubu turibanda ku bwicanyi bwakozwe na FPR. Ubundi bwicanyi bwagiye buvugwaho kenshi burazwi, habaye za raporo ndetse baza kwemeza ko habaye jenoside muri 1994, ariko se hagati aho ntabwo wumvaga cyangwa wakurikiraga ibyo FPR yakoraga, cyangwa ntabwo wabuzi abantu yishe muri kariya gace yari yarafashe muri 1990 nyine? Nk'uko nabikubwiye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1990, FPR nibwo yateye u Rwanda iturutse Kagitumba muri komine Muvumba yitwaga Perefegitura ya Byumba. Ubwo rero twabyumvise mu maradiyo, Radiyo Rwanda yarabitangaje, twese tubyumva gutyo nk'uko abandi bose babyumvise. Hashize iminsi nyine kuko twagomba gukurikirana icyo kibazo, kandi tuzi ko bateye baturuka Kagitumba, kandi Kagitumba ntabwo urebye ntabwo ari kure ya komine Rukara. Ubwo rero twabikurikiranaga hafi tubwira ngo tumenye uko byifashe n'uko bimeze. Hashize iminsi tukabona n'abasirikare b'u Rwanda icyo gihe bari mu modoka bajya ku rugamba. Tuyikurikirana rwose nabikurikiranaga nyine nk'uko bagashinzwe umutekano undi burugumesitire, nabazaga nkabaza abo basirikare bajya ku rugamba ndetse byifashe gute, bimeze gute, bakambwira uko bimeze. Ntibyatinze rero rwose kuko hashize nk'iminsi ibiri cyangwa itatu tubona abasirikare ba FPR batungutse mu masegiteri amwe ya komine Rukara yari yegereye parike nasiyonali y'Akagera. Ubu ngubwo tujya gutabaza, abasirikare baraza, ntabwo baje ari benshi icyo gihe, hari haje nk'abasirikare ba FPR bageze bake cyane. Ubwo abandi kuko ubu ngubwo bamwe bari ku rugamba baza banyuraye inzira ya kaburimbo, hari abacinywa muri parike kuko komine Rukarihana imbibi yahanaga imbibi na parike y'Akagera. Ubwo hari abanyuze inyuma nyine banyura muri iyo parike, tugiye kubona tubona bahingutse muri komine Rukara, tujya gutabaza Rwamagana, turabivuga Rwamagana hari jandarumuri y'igihugu baraza. Ubu ngubwo baramufata, ubu ngubwo bari bahageze babiri cyangwa batatu, abajyana i Rwamagana ku kigo cya jandarumuri ejo simbizi. Ubu rero muri uku kwezi kose kwa cumi habaye imirwano muri parike, habaye imirwano. Noneho abasirikare b'igihugu FAR baraza baratabara barwara nabo barabirukana, ku buryo ku itariki mu mpera z'ukwezi kwa cumi twumvise twarira indi ntsinzi y'uko ingabo z'u Rwanda zitsinze urugamba. Ubwo rero hashize iminsi ariko bakinyura kubera ko twegereye parike y'Akagera, hari abazaga nijoro cyangwa se batahunze cyangwa se bakize mu mashyamba ya parike bakajya baza bagatera mu giturage, ku buryo hari abaturage bo mu masegiteri yari yegereye parike y'Akagera, cyane cyane navuga nka segiteri yitwa Ryamanyoni, iyitwa Nyakabungo, iyitwa Nyawera. Aho ngaho abasirikare ba FPR babaga wenda baratake mu mashyamba n'iki, bazaga bakica abaturage, ku buryo ndetse ndibuka baje ubwo kubera ko umutekano wari muke muri ako karere, twagombye guhamagaza jandarumuri y'u Rwamagana kugira ngo ibungabunge umutekano. Baraza bashyira
ikigo cyabo aho bita Nyamiyaga muri segiteri ya Nyakabungo noneho abasirikare b'inkotanyi baza kubagwa hejuru batwika bisi batwika n'ihipe ya gisirikare barongera baragenda bahungira muri parike ubwo rero hazaga udutero shumba nuko kwezi kwezi kwa cumi ndetse urugamba rugaragara koko rwasaga nk'aho rwarangiye ariko hasigayemo udusigisigi twasigaye muri parike twabazaga rimwe na rimwe bakaza kwica abaturage bashakisha ibyo kurya cyangwa se banyuye n'inzira ariko hakomeje kuranga umutekano muke aho ngaho muri parike y'Akagera cyane cyane amasegiteri yegeranye na parike y'Akagera ngibyo byo ushobora kukubwira muri iyo ntambara y'ukwezi kwa cumi muri 90 kuko nyuma yaho imirwano yagiye muri Byumba muri za Ruhengeri hariya mu Birunga ku buryo iwacu ntabwo habaye nk'abona agahenge muri icyo gihe twongeye guhura n'imirwano ikaze muri 94 nyine kuko imirwano yarihuye bamaze kwica perezida wa repubulika Habyarimana Juvenal. Urakoze. Ikigaragara muri ubwo buhamya mbere ya 94 ni uko mbese komine wari uyoboye n'agace mwari mutuyemo hari hatarafatwa na FPR ni ukuvuga ko abantu bicwaga n'abasirikare b'inkotanyi wenda batakaye cyangwa se baje guhaha niko navuga kwiba imitungo y'abaturage noneho abo bashaka kwambura bakabica bari bataragera igihe cyo kwica bakurikije ubwoko cyangwa se izindi mpamvu ubwa muri 94 rwose harazaga bakica abonye wese ntabwo babazaga ngo uyu ninde ni umutsi ni umututsi baragaza bakica kugira ngo basahure cyane cyane ntabwo babaga bagemurirwaga bazaga kwica bashaka ibyo kurya kugeza ibyago bakamuhitana ariko nta vangura ryari ririmo kuko ntabwo bari bagafata agace kanini ka komine ya Rukara. Ubwo rero nk'uko twagiye tubisoma hirya no hino ibintu byaje guhinduka aho bafatiye nyine komine yanyu cyangwa igice kinini cyayo nyuma y'icwa rya perezida Habyarimana nyuma y'uko abasirikare wenda batabashije kurezista cyane noneho inkotanyi zirahafata uburo zimaze kuhafata nibwo mbese nizo zanahayoboye kuko na burugumese yari mu nzira ahunga n'abandi bose aho ngaho ngira ngo mwumvise amakuru y'ibyabaye igihe mwari mugihari cyangwa na nyuma mumaze kugenda ibyo rwose ndabihamya kuko nk'uko tubizi twese indege irimo perezida wa repubulika Habyarimana baremanura ubwoko wa FPR yayirashe ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 njyewe inkuru nayimenye mu gitondo ku itariki ya 7 ubwo rero twese nyine turi aho ngaho twarebwe mu gihariro tutazi icyo tugomba we uko tugomba kwifata turi mu marira uko twatakaje umukuru w'igihugu abandi FPR yatangije imirwano kubera ko nk'uko nakubwiye ku myirukaro nyine regeye parike y'Akagera kandi ntabwo yari kure ya Kagitumba itariki ndibuka neza rwose itariki ya 10 z'ukwezi kwa 4 nagiye kubona mbona abasirikare benshi ba leta ya guverinoma y'abafara bahingutse i Rukara ari benshi cyane bahunga FPR bavuga ko FPR yirukanye kandi yuko n'i Kigali babatumyeho kugira ngo baze barengere ku murwa mukuru w'igihugu kati
tutari u Rwanda barahunga rero rwose turabona ndetse hari n'ikindi abantu batakunze kuvuga nuko muri ako karere hari abadeplase doge donc abantu bava mu mujyi n'intambara na FPR kuva muri 1992 abo bantu bakaba bari muri komine Murambi aho bita Ikiziguro nubwo nyine tubona barisheshe kugera bahinguka muri komine Rukara ari benshi n'abasirikare ari ikivunge cy'abantu tuti ni ibiki ati turahunze ubwo rero abo bantu b'impunzi bari baravanga mu byabo hari abantu dusanzwe hari aho ngaho batuye aho ngaho Murambi bazi iwacu mu bavandimwe babo basaba ibyo kurya kuko wenda ibyo bahabwaga byabaga bidahagije ubwo rero batubwiraga ibya FPR ukuntu yica abantu abenshi bari baravuye muri komine Muvumba abandi muri Ngarama abandi muri Gituza abo bose baje bahunga bati FPR n'umutinda gato irari bageze hejuru bahunge kutuguma aho ngaho ngewe ntabwo ndahise mpunga kuko hari nta n'isasu ndumva nta kintu se ndabona abantu birukanka nanjye nirukane ahubwo ndakomeza mbwira abaturage ndakomeza nshaka ibyo gufasha impunzi zari zahungiye kuri misiyoni ya Rukara no mu bitaro byabo bita Kigahini muri ibyo byose rero ubwo hari nko ku matariki ya karindwi ya munani ya cyenda ya cumi ku itariki ya cumi na kabiri nibwo natangiye kumva ibihunda biremereye biturika muri komine hakurya ya Rukara aho bita muri Murambi n'amasasu menshi ubwo nyine tavuga nti natwe tugomba guhunga kuko icya mbere cyo ntabwo duhita baturengera abasirikare bacu bagiye turi n'impunzi zirukanka zari muri mu nkanda ari agakiziguro twebwe turakora iki ubwo noneho mfata umugore n'abana n'abandi bari aho ngaho reka twigire hirya gato turebe uko bimera ubwo nibwo mvuye i Rukara mvunge aho bita Kayonza hariho umurometero 20 kugira ngo nkurikire hafi ibintu uko birimo kugenda ubwo rero nko kuri tariki ya 13 ubwo FPR basesekaye i Rukara ntibagenda aho abantu abatutsi bari bahungiye muri Igahini ku bitaro n'abandi bahungiye aho bita Karuhamba hari misiyoni y'abagatolika FPR iragenda ibavanamo ikabayifungura imiryango ibavanamo ahasigaye batangira kwica abantu abo bantu rero nk'uko njye sinababonye ariko nari hafi aho ngaho i Kayonza numbaza abirukanka bakwira imishwaro bamwe batemaguye abandi barashwe numva bavuga yuko nyine barimo kwicwa n'ingabo za FPR bidateye kabiri rero itariki ya 14 nabwo waba dusesekayeho twari twahungiye aho ngaho i Kayonza rero turicuma tugera aho bita Kabarondo tuti twibwira tuti buriya ko bagiye i Kigali gufata umujyi wa kapitali bari komereza urugendo twebwe tuzasubire mu byacu cyangwa tuzasubire muri komine yacu siko byagenze rero ubwo bageze i Kayonza ubwo badukurikirana aho twahungiye tugana za Kibungo kuri prefegitura amasasu sinakubeshya bararasa bakica nta guhitamo nta kuvangura uretse nyine ko bazaga nkurikije amakuru bambwiye kuko ikingiye sinarimari aho nakurikiraniraga FPR ubwo ageze i Rukara
ifungura abantu bari bahungiye kuri paruwasi twagerageje kurengera kugira ngo batabagirira nabi babavana mu kiliziya barabashorera babajyana ku bitaro igahina noneho bageze ku bitaro bafatamo abasore n'abatutsi bari bahunze baba abasirikare ba FPR bajagajaga mu cyaro hose abantu bose bababwira ati muze twige ikibazo cyanyu interahamwe zicaga abantu ziragiye mwebwe nimwinjire turebe uburyo twakwinaho y'umutekano turebe n'ukuntu twakwirwanaho ubwo bantu babajyana mu bitaro ngabigahini barangije babona ari benshi cyane bamaze kuba benshi ku mubare bashaka bakabwira ati mwebwe mwari mu kiliziya ahangaha nuko muri abatutsi abandi nimutubwire abahutu bari ahangaha ni bande abandi rero bumva bagahita bavuga bati kanaka batangira kwica bahereye ku bagabo cyane cyane bakajya bafata abarimu n'abandi bantu bajijutse bari bahari barabica amazina amwe ndayafite naza kuyavuga barangije nyine bakajya buri gitondo bafata abasore b'abatutsi bari bavuye aho ngaho mu kiliziya barokokeye bakazenguruka mu cyaro no mu bihuru no mu myobo aho umuntu wese yihishe bakabazana bakabageza aho ngaho niyo bari mbese aho twakwita nk'ahita nka ka do konsantarasiyo bakajya bica abantu bihishe benshi cyane rero ku buryo kubavuga ni benshi bageze ngaho ngaho mu bitaro igahe ni babanje bica umupasiteri wabo witwaga ruvuga bigwi tito bica umwarimu waho witwaga sana joriji bica abaturage baho benshi cyane ku buryo rwose amazina menshi abo ashoboye kumenya nabo bica umwarimu witwaga mugenzi w'iriyamu bahica umwarimu witwaga Bizimana Emmanuel bahicira umwarimu witwaga Gihanga Godifuwa bahicira n'umusaza witwaga Karibwende Faustin bahicira umucuruzi witwa Rwabudugu witwaga mugenzi Andre bica abaturage benshi muri ako karere ibyageze aho rero wenda ngo bica aho babonye baranabakurikiye abaturage babonye nta mutekano bafite bahungira muri parike kuko bacaga muri parike bakambuka bagatunguka muri Tanzania ubwo rero barabakurikiranye no muri parike aho bagiye bahungiye bakabagarura nko bakabicara ku misozi mu mashyamba abandi aho basaze mu aho bihishe bakabica abandi bagejeje aho ngaho igahini noneho bakababatiye nabo bakabica nyine kugeza n'aho igihe rwose bageze aho ngaho muri uko kwica barashagashaga hose n'umukecuru n'umwana kuko babaga bari hamwe n'abasore bavanye mu b'abatutsi bati ubona buri muvandi ubona uriya ni umuhutu uriya ni umuhutu uri mwice uriya ni umuhutu uri mwice uragenda babica kandi ibyo biragaragara bihishe benshi cyane ku buryo kuvuga amazina ubwo nashoboye kuvuga amazina yabo nashoboye kumenya kandi bari bakuru n'abandi bose barabishe pe kandi bakabica bafatanyije n'ingabo za FPR zari zafashe ku karere aho nashoboye kumenya muri abo bangabo banyuze muri ako karere abasirikare ba FPR kuri uyu ibyo bitero byafashe ako karere bambwiye ngo witwaga Ibingira bavuga witwa Nyamvumba Patrick
bavuga n'uwitwa Twahirwa Dudu. Ubwo rero abo ngabo barakomeje, abo ngabo mvuze bo bakomeje urugamba nyine badukurikirana aho ngaho aho tugenda duhunga duhunga. Ariko Kigali ni wasigaye undi musirikare watunganya ubwo bwicanyi by'uruganize kwica abantu no kubahinga bukware hirya no hino, hasigaye umusirikare ngo witwaga Jules Rutaremara yari asigaye ayobora nyine icyo kigo cy'i Gahini yica abantu afatanyije n'insoresore z'abatutsi bari aho ngaho bari bavuye mu Kiliziya. Ubwo rero twebwe twarakomeje tuva i Kabarondo tujya i Kibungo baradukurikira Kibungo tubageze ubwo nyine dusanga nibo abasirikare bari mu kigo cy'i Kibungo bitaga Kahuye nabo bigendeshe turakomeza tufatira Tanzania tugera aho bita ku Rusumo muri suka fetire ya Kirehe twageze nko mu matariki rwose nko mu matariki 2022 na zingahe twamara nk'icyumweru turaho twarananiwe kwambuka tuzi yuko nyine ubwo abasirikare b'inkotanyi bakomeje bakajya i Kigali kurwanira Kigali yuko twebwe hari amahoro wenda ko intambara izarangira noneho tugasubira iwacu. Siko byagenze rero, hashize iminsi mike nijoro rwose twumva amasasu aravuga turongera twashaka kujya hakurya tugahura n'Akagera, hari umugezi w'Akagera tutashobora kwambuka, twashaka kwambuka ngo tujye muri Tanzania, leta ya Tanzania ikanga gufungura umupaka ahandi kujya i Burundi. Nanone hari Akanyaru badukubira aho ngaho hagati turashoberwa, tubonye byaturarebwa tugiye gushyira dupfumura ku ngufu umupaka wa Tanzania. Ndibuka neza rwose itariki yari itariki ya 28 z'ukwezi kwa kane saa 10 za nimugoroba nibwo nambutse umupaka njya hakurya muri Tanzania, ariko baricaga rwose bica impunzi barasa n'amasasu barasa n'ubwo twica ubugenda gutyo. Reka ntaguciye mu ijambo, nibutse ko muri ako gace wari urimo n'umuryango wawe n'abandi ntabwo hari abasirikare b'u Rwanda kuko bari baragiye i Kigali. Ni ukuvuga ko ayo masasu yose baminjiraga ni amasasu barasaga abasivile b'impunzi. Icyo gihe ndakubwira ngo twumva ku itariki ya 10 abasirikare ba guverinoma bari i Gabiro bari baragiye abo twarabonye tugeze Kibungo tuvuga ngo tugiye gusanga kuko naho hari ikigo cya gisirikare dusanga abasirikare babo nabo nta bahari tugiye i Kibungo. Nanone ku Rusumo akantu ka abasirikare bake akantu kameze nka detashomanye abasirikare batanyuze no kuri 50 nabo dusanga baragiye, nta basirikare bari bahari. Twagendaga gutyo abaturage aribo bahunga abandi babakurikiye, kandi icyo gihe n'ikindi nshaka kusobanura ahangaha ni uko no muri abo b'impunzi hari inkotanyi zabaga zirimo nazo zafashe turago duhungana nazo zajya kumva nka saa sita z'ijoro saa saba batangiye kurasa tugakwira imishwa basa hamvurake badasa uko babonye uko bashaka ubwo natwe tugahunga. Nta basirikare babaga bahari, nta basirikare bo kuturengera nabo kuko abasirikare bacu twari tubazi abenshi twahuranaga nabo, ariko aba FPR bo twabwiruga nimwe ntabwo twamenyaga nabo kuko bari barivanze n'impuza n'inkotanyi barivanze n'abahunga. Ariko ubwo nyine abo ngabo ngira ngo ndakeka ko aribo bagendaga bakabwira bagenzi bo kuko habazaga abo ngabo bivanze n'impuza n'abahunga, hashya nk'umwanya tukabona noneho haje abasirikare nyabo bambaye imyenda ya gisirikare bafite imbunda barasa n'isazi itamba bakayirasa. Byarabaye rwose nabibonye ibyo byo rwose kugira ngo none tubonye ko ntaho bagiye kutumara twese
ababishoboye gupfumura umupaka wa Tanzania burukubyifatamo turagera turakingura duhungira muri Tanzania gutyo. Ikintu ndetse cyagaragaye ni uko nk'uko nakubwiye twambutse ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kane, inkotanyi zafashe umupaka wa Tanzania ku Rusumo umunsi ukurikiyeho kuri 29, abatari bambutse ku Rusumo bose babashubije inyuma barabashorera babajyana kuri paruwasi y'abagatulika aho bita Inyarubuye, barabica barabatwika ibintu babica noneho ati izi ni interahamwe zakoze ibi ngibi. Ibyo rwose abaturage baho badusangaga hakurya kuko ntabwo aho twari twahungiye inkande ari mu birometero icumi uvuye ku mupaka. Ibyabaga byose rero abaturage bazaga babwirirana banyuze iruhande koga banyuze mu Kagera n'ikibazaga bakabitubwira yuko ukuntu babishe. Hari ikintu uvuze gitumye ntekereza wenda wasobanurira abatwumva, komune y'iwanyu Rukara n'amakomune mwari muturanye birazwi ko yari atuwemo abatutsi benshi, ese nyine icyo gihe interahamwe nazo zahunganye n'abasirikare b'u Rwanda cyangwa byagenze bite? Interahamwe abo bita interahamwe nuko bari bari kukunze cyane cyane nazibonye ngeze aho bita Ikibungo kuri prefeture ngo hari umwe bita Gacyasa irimo izina ry'ikondo Habimana, niwe nasanze afite imodoka yambuye muri Bralirwa huzuyemo insoresore zifite grenade na za Kalashinikove n'iki bati nyine hamwe ngo abo ngabo bishe abantu benshi b'Abatutsi Ikibungo. Ikindi rero nshaka kukubwira nyine nuko Ikibungo cyane cyane ndavuga nko mu karere k'iwacu kuko ariko byabaye mu karere k'iwacu niwe byabaye muri rusange muri Kibungo nk'uko bivuze koko hari Abatutsi benshi, ariko rero ikintu kidasanzwe cyari Ikibungo ari Abatutsi ari n'Abahutu babanaga neza pe babonaga neza. Nanjye kugira ngo menye ngo kanaka n'Umututsi kanaka niyo ikintu natangiye kuyitaho muri 90 numva ngo ifuperi yateye abantu bakavuga ngo ubura n'Abatutsi bashaka gusubira mu butegetsi bwabo bataye muri za 59, ariko rwose twabanaga neza tugashingirana tugasangira kumva ngo kanaka n'Umututsi kanaka si Umututsi ntabwo twabyitagaho nta nubwo rwose nari mbizi. Nanjye ibyo rero ikintu cyaje gutuma ako kabazo k'abahutu n'abatutsi kaba ni igihe FPR yatereye muri 90 niho natangiye kumva ikibazo gitangiye kuzamura umutwe nkaba ngo kwa kanaka ngo ni abatutsi ngo kwa kanaka ni abatutsi, naho tubibwirwa n'abantu ba kera n'ubundi. Nanjye ndakubwiza ukuri ndetse ko nabyumvise nyuma mfite abantu bo mu muryango wanjye nk'abashiki wanjye barongwe n'abatutsi ariko ntabwo twabyitagaho ku buryo. Ikindi kandi cya kabiri kuvuga ngo interahamwe ngo zishe Abatutsi muri kariya karere k'iwacu ni ugukabije, yego hari abapfuye ariko njye nduvuga nko muri Kuyi nayoboraga kuya Habyarimana yapfuye itariki 6 tumenya itariki ya 7 FPR bagenzi bacu itariki ya 13, ni ukuvuga kandi icyo gihe njye ndavuga abindeba njyewe icyo gihe cyose nari ndimo kurwana ndimo kubwira abantu rwose mureke mwitonde mumere neza mugume iwanyu turagerageza kubungabunga umutekano wanyu, ariko abandi nubwo twakoraga ibyo ntabwo turebe ko ubwo ngubwo mu karere k'iwacu bumvaga narabyumuhabura nanjye narayumvaga bivuga ngo Abatutsi cyangwa se ngo n'abandi badafite umutekano ngo muhungire kuri za paruwasi bahunga iki nta muturage wa kungu n'ibintu bigende bimeze neza ubwo bunyine ababishobora babishaka bakigira guhungira ku maparuwasi. Ubwo kandi ikindi nshaka kukubwira FPR yafashe kariya karere ka Kibungo mu minsi mike
kuburyo nizo nterahamwe ntabwo zari zabonye kandi abategetsi bo nk'uko mbizi barwanyaga ibyo bintu by'ivangura kuko nyine hari tuvanze rwose nta bamakonefanse nta muntu nakubwira ngo kanaka ngo yangaga abatutsi ngo yagiye atanga urudiri ngo bagende bajye kubica no nk'uko twabarwanaga ariko imbaraga zikaba nke abandi abo bantu cyane cyane dushaka gusobanura ahangaha ni uko abo bantu bari b'abadepurase dogeri bari baravuye muri za kiziguro bari abantu bo muri muvumba no muri za ngarama bamaze n'imyaka ibiri mbuba mu nkambi abo bantu nibo babanaga bafite rwose umujinya n'umurandura nzuzi bagenda bavuga bati kanaka n'umututsi ariko se wewe uravuga ngo kanaka n'umututsi muzuye wewe wavuye ibyuma cyangwa se ino tugenda ndetse rwose nakubwira yuko abantu bose bari bafite ubwoba bw'intambara nabo aho ngaho bakeka ko ari n'abatutsi twagiye tugerana muri tanzania tubana mu nkambi batahutse fpr imaze gufata ubutegetsi ukwezi kwa bamaze gutsinda urugamba nibwo kanaka bati ati nanjye ni umututsi reka ntayo byose rero iby'iwacu niko byari bimeze ubwo fpr ubwo niyo yarahageze yica abantu noneho abatutsi nyine bumvaga ko ari abatutsi nibo bagendaga barayifasha noneho batangira guhinga abatura bene babo bari baturanye wenda n'ababahishe arabica barapfa barange rwose ibyo nibyo nabonye narabyiboneye. Ikindi kintu cyagiye kiba mu mpande nyinshi z'u Rwanda ni uko FPR imaze gutera iri ibyumba hari insoresore nyinshi zavaga ku misozi hirya no hino mu gihugu zigasanga FPR zikinjira mu gisirikare hari iwanyu iyo byarahabaye cyane rwose barateye rwose amazina ni uko ari ibintu nyine umuntu aba atateguye neza ku buryo yitonze abategwa n'amazina yari afite kuko ubwo fpr yarateye mu kwezi kwa muri 90 hari n'abarimu bagiye rwose hariho abarimu nka batatu cyangwa bane nzi nabo bagiye mu nkotanyi hariho umwarimu witwaga kadende desire hari n'abandi basore hari uwitwa gafurama atuye hafi y'ibiro bya komine akina no mu ikipe ya komine y'amaguru umupira wa fute mwaki n'umupira w'amaguru uza mu ikipe ya komine numva ngo yagiye ugiye mu nkotanyi ndetse hari n'ababyeyi bazaga baboherezagayo hari n'amashuri menshi menshi hari aho bita nk'imukarange hari asosiyasiyo y'ababyeyi nanjye nari ndimo twumva muri fpr imaze gutera ngo abana bose ngo bagiye muri fpr aho bagiye ari benshi hari n'ababyeyi bohereje abana babo benshi benshi abazi ibyo rero byateye nyine ubwo bwikekwe bikorwa nk'uko nakubwiye kuko bageraga muri fpr bakabona foromasiyo cyangwa bakanyiki bose bakakugira bakigarukira mu cyaro iwabo kwa mu badutse bari bagiye ati nari nagiye gusura bene wacu i kigali i butare i rusizi aho bose bari bahari rero baragendaga ari kuri y'uru kubera ko ntabwo nta kintu cyamuranga mvuye ngo kanaka ariko bagiye uri benshi benshi rwose ku mubare mwinshi cyane ndetse ubu ngubu wabaza n'ababyeyi akabatega njyewe simbizi umwana wanjye bari mu ishuri avuga ko yagiye mu nkotanyi ibyo ntabwo tubizi kandi rero twebwe twarabivugaga tugatanga raporo muri adiminisitirasiyo nk'uko tutiye abatuye bavuga ko hari umwana wa kanaka wagiye mu nkotanyi tukabivuga gutyo adiminisitirasiyo muri ko tuzi ko kitazatera ikibazo cy'umutekano muke ariko abaturage batangiye kugira urwikekwe kuri abo bana bataga imiryango yabo n'abagabanyijwe n'ababyeyi bagiye ku giti cyabo ariko byateye urwikekwe no gutangira kugenda batungana agatoki ngo kanaka n'umututsi kanaka n'umututsi kanaka n'umututsi ibyo nawe mbeshye mbivuga ukundi ku buryo bashobora no kuvuga bati uretse n'ubututsi kanaka yaratugambaniye kuko twari tuzi ko turi abavandimwe
none yohereje abana be cyangwa umwana we gufasha abarwanya ingabo z'igihugu. Ibyo uvuze ni ukuri. Niba bonyine baravugaga bati kanaka twasangiraga twabaye ku mwana we yaragiye kugira ngo nyine aze afatanye n'abateye igihugu. Ibyo ni byo, ariko ibyo ntibihagije gusa. Ni uko naho ngaho bagendaga bakajya mu Nkotanyi hafi n'iminsi mike bakagaruka mu cyaro iwabo bakaza benderanya. Turaje tuzabamara, tuzakora ibi n'ibi. Nanjye hari umwarimu rwose ari nyibwiriye nsanze yasinze mu kabari. Ibi ni ibiki urimo kutukana? Ati rwose ati turavuga iki? Ati ko tuje ubwo undi akumva ibisasu biturika hakurya mu hafi ya Mutara, kuko amasasu haravugaga tukabyumva mu mugoroba cyangwa se imvura yitunze urusaku rugenda neza, ukumva abashango wenda bati baraje ngo ejo bundi ngo tuzabumvisha. None ibyo bintu ugenda bituma n'abandi bagira impungenge. Bumvise rero ko FPR yaje irimo bene iwabo barabwiwe ko nibaza bazabica, batangira nyine no kugenda bagira urwikekwe. Ese nyine izo nsoresore abo basore n'inkumi bari baragiye muri FPR mbere y'igitero cya nyuma cya FPR bari hamwe n'abandi baturage cyangwa bari barikusanyije barasubiye mu gisirikare kugira ngo baze hamwe n'abandi, ku buryo wenda byari kugaragaza ko bari bazi ko icyo gitero kigiye kuba? Hari bamwe bagendaga bakajya mu gisirikare cya FPR, hari n'abandi bajyaga muri FPR ubwo nagitenda ko bagiye nko kuzana nk'intwaro cyangwa se kuko bamwe baragendaga bakaguma mu gisirikare bakaguma muri FPR, ariko hari n'abandi bagarukaga bakajya mu miryango yabo. Aho rero bazaga bafite nk'intwaro bakabyihisha hirya no hino, kuko nanjye ndibuka rwose hari umwana w'umusore waragiye muri FPR nta nubwo ubundi yakoraga i Kigali, noneho ajya muri FPR agarutse aza iwabo ariko azana n'imbunda. Ibyo byo nabiboneye. Noneho sinzi ukuntu yakubitse mushiki we bya bindi abapapa bagira utuntu tw'amahane mu rugo, akubita mushiki w'urushyi. Akubise mushiki w'urushyi, umwana w'umukobwa aza yirukanka asanga kuri komine ati musaza wanjye arankubise, ati kandi ati ndagira ngo umubwire yuko afite n'imbunda. Nibyo birashoboka? Atarayifite ati n'ubu twagenda nayikwereka. Mfata abapolisi babiri hari hafi nko muri metero magana atanu z'ibiro bya komine tujyayo. Uwo muhungu atuje abonye tuje arirukanka, arirukanka pe afatira parike. Ubwo rero mbwira umwana w'umukobwa ni noneho twereka izo mbunda abatubwiye ko afite imbunda. Umwana w'umukobwa aragenda adutungira urutoki umutiba w'inzuki wari mu giti cy'umudumu. Uyu mupolisi arurira aragenda amanura icyo giti amanura uwo mutiba, dusanga harimo kashinikovu ebyiri, kashinikovu ebyiri na garanati. Ni ukuvuga rero baragendaga bakajya mu gisirikare bakagaruka bitwaje imbunda, bitwaje intwaro zo kuzatera umutekano muke mu baturage. Niyo waga wabwiwe n'Inkotanyi, kuko ntabwo namufashaga nyine yanyuze ya parike asubira mu Nkotanyi. Ariko ibyo bintu byari biriho kuko baragendaga bateza bakabivuga mu magambo cyangwa se bagamije kuzateza bazajya mu ntambara cyangwa igihe kigeze. Ibyo rero abo bajyagayo ni bari benshi cyane muri karere k'iwacu rwose. Ibyo bintu nibyo byarabaye. Reka tugaruke muri iriya minsi yo guhunga, mwarambutse icyakora abatanzaniya
byageze aho barabemerera muri injira nubwo mwaforushije kwinjira ariko ntibabarashe cyangwa ngo bababuze kwinjira muri Tanzania. Ese ku giti cyawe n'umuryango wawe n'abandi wari uzi ba hafi mwari muturanye nta bwicanyi bwababayeho, nta bantu wibuka wenda bazize inkotanyi muri iyo minsi? Ibyo ni ibintu biteye agahinda kuko ndakubwiza ukuri nanjye ubwanguze munda kuko izo nkotanyi zimaze kugera iwacu insoresore nyine za ngo mu kiliziya narindaga mbavomera amazi mbashyira inkwi nshaka n'ibiryo kugira ngo tubabungabunge. Feri ya mbere bayifungiye iwacu mu rugo baragenda afata umukecuru wanjye n'amabukwe babica urwo agashinyaguro kuko babishe nabi cyane nkurikije amakuru nahawe n'umwana wakoraga mu rugo waje gutoroka yari yishe abo basoresore bavuye mu kiliziya bari hamwe n'abasirikare ba FPR babaherekeje baraza basanga umukecuru wanjye n'amabukwe bari ku muharuro abaje bari batazi ibyabaye barabafata barabica abatwika n'ibirere abica batyo. Ni ukuvuga ko ari abantu bari bakuze kuko wari warakubyaye yarakwibarutse uri umwana we nawe wari umaze gukura ntabwo yari afite imyaka ihagije ku buryo n'abicanyi bashobora wenda kuvuga bati uriya ntacyo adutwaye. Barambuze baramwica ariko ntabwo ari gusa kuko hari n'abandi baturage wenda ndibavuga ko wenda nari n'umuyobozi wenda muri icyo gihe ariko bishe abantu benshi ndakubwira ko bishe abaturage benshi pe n'abangaba kuko abahunze cyane cyane muri kariya karere k'iwacu n'abari begera umuhanda wa kaburimbo kuko nibo bashoboye kubona ukuntu abantu bahunga banyuraga bakunda kujya mu muhanda wa kaburimbo ariko bari begereye hirya mu masegiteri yegereye parike nasiyonali batabimenye abo ngabo ntibabanda kubwihutanyiza n'abo basore b'abatutsi bari bihishe cyangwa se bamwe barishwe n'abahutu nibwo babafataga bakabajyana igane bakajya gutirinja bati kanaka n'umuhutu kanaka n'umuhutu babereka n'abo batutsi nyine bari babanaga nabo noneho bakwerekana bagutunze urutoki kuri umuhutu akagushyira hariya akabica cyangwa se bakababwira ati muze mu nama y'umutekano bakabahuta umujyanga abatutsi mujyaha bakabica. Ibyo rwose abantu nabajije kuko tugeze hakurya muri Tanzania tumaze twatangiye kubaza ubaza bene wanyu ubaza ku kakana katwa n'akabaraho batereka dara kanakabaramwisha reka dara kanakabaramwisha gute akakubwira uko byagenze n'uwishe abantu benshi hari abantu bo mu muryango wanjye hari umuryango n'abandi baturage basanzwe rwose niko byagenze muri karare karere kandi n'abayabikoze mbiruka ni nako babikoze muri rusange muri karare karere ka Kibungo kuko aho twari turi ndakubwiye ko twari mu birometero icumi uvuye ku mupaka turi hakurya muri Tanzania mu nkambi z'aho bita Ingara niho twari turi abantu bahungaga bose bavuye mu makomine za Birenga za Rusumo za Kigarama za yose bazaga batubwira yuko ukuntu barimo kwica abantu ukuntu bakubita ubufuni noneho ugasanga uburyo bwo kwica kwabo bari kumwe hose aho banyuraga. None se tutakuvunye cyane kuko nanjye hari undi mutangabuhamya ndakeka nawe wakomoka za Rukara wambwiye rwose ko mu muryango we umuryango umwe abo bafite icyo bapfana ko FPR yabahamagaje ahantu hamwe ikabarundarunda bageze kuri 40 bose irabarimbura. Hafi yawe mu muryango umusozi wari utuyeho ntabwo wibuka nk'abantu nk'imiryango y'abantu wari uzi byaba byarabayeho batoranyijwe kubera ko ari abahutu
bakabashukisha wenda kubaha ibyo kubatunga n'inzara yari imaze iminsi yaraciye ibintu ibyo wowe byakubayeho mu muryango uretse nyine mama wawe kandi ntabwo ari ikintu cyoroshye kuvuga urupfu nk'urwo ngurwo umukecuru yazize ariko kugira nyine ngo abakurikira ubuhamya bumve ko iyo tuvuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu ko atari amagambo ko atari ugukina nibyo rwose hari benshi benshi mu muryango umwe ariko abo nibuka hari nk'umuryango w'umusaza witwa Kadihira yari atuye mu birometero bibiri uvuye kuri paruwasi ubungubu ngo inkotanyi zimaze gufata kariya karere baragiye nyine bamusanga iwe n'umuryango we barabica bose n'abana be n'abakazana n'abuzukuru ku buryo umuryango hapfemo abantu bageze nko kuri 30-40 harokotse umwe gusa ubungubu nzi ni umupadiri witwa Murwanashyaka Aloyizi ubwo nawe kandi bishe umuryango w'ibihugu harimo kurwana harimo kurengera abantu bakomerekeye FPR yakomerekeje barasa akabajyana kwivuza baca inyuma amaze kumenya ko uwo musore umuryango we ndetse ari abahutu baragenda barabica hakaba hariho undi mugabo witwaga Andrea mugenzi umucuruzi nawe bamubwiye bati wowe bamaze kugera aho ngaho abasirikare bamaze kuhagera FPR umucuruzi afite imodoka afite akanyoneti afite na taxi barazifata bakizibazenguruka hose bagenda baramasa abantu bafata nawe birangiye amwica ni benshi ibyo byarabaye kandi hari n'abantu bashobora kubihamya nanjye kandi ubwo buhamya ndabwemeza rwose ko byabaye kuko ntabwo ushobora kuvuga inzirakarengane zose zatikijwe hariya iwanyu tubwire abakurikira ubuhamya ko ntabwo byose wabivuga uyu munsi ariko wenda tuzategura inyandiko ibyo utababwiye muri iki kiganiro bizabagezweho mu nyandiko kugira ngo amateka atazibagirana kugira ngo iyo kabutindi ntikagaruke mu banyarwanda n'ubwo bikomeje ariko twebwe tukabikora twizeye ko bizafasha abanyarwanda kwiyunga kugira ngo ntihakagire ubwoko bukeka ko ubwo atari ubwoko bwaremwe n'Imana abantu bose barareshya inzirakarengane zose zigomba guhabwa agaciro kimwe inzirakarengane zose zigomba guhabwa uburenganzira bwa kimuntu bagomba kandi imiryango yabo igomba ifite uburenganzira bwo guhabwa icyo bita mu gifaransa justice mu kinyarwanda bifite uko bisobanurwa ariko justice ituruka ku ijambo juste nicyo gituma dukunze kurikoresha no mu gifaransa ariko mu kinyarwanda tubyita ubutabera kugeza ubu rero hari abanyarwanda igice cy'abanyarwanda kinini cyabujijwe kwibuka ababo cyabujijwe no kubashyingura kibuzwa no gufashwa nk'abantu nyine bahohotewe kibuzwa yewe no kugana ubutabera nicyo gituma ubuhamya nk'ubungubu tubushakisha tugashaka abantu bashobora kutubwira uko byagenze nkaboneraho rero kugushimira cyane muvandimwe Yohani Mpambara ntawabivuga byose ibyabaye inyuma mwarahunze n'ibindi sinzi niba abasirikare b'inkotanyi barabasanze muri Tanzania se bakabahemukira bakaba
wabivuga ariko twari twegereye twashaka twifuza gusoza ikiganiro n'ubuhamya ariko niba hari izindi ngingo ushaka kongeraho ijambo ni iryawe. Urakoze ubwo ngubwo hari byinshi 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 nagira ngo nkwereke rwose uko umaze kubivuga hariya iwacu muri karere ka Rwamagana habaye jenoside rwose. Iyo jenoside yakorewe abahutu yakozwe n'abatutsi babifashijwemo n'ingabo za FPR. Ubwo ngubwo navuze igipange muri 1994 ariko icyo mvuga rwose ko habaye jenoside nuko byabaye hariya ubwicanyi bwakozwe na FPR n'ubutegetsi bwa FPR n'ubutegetsi bw'Inkotanyi rwose ubwo bwicanyi bwujuje neza amategeko ibyangombwa byose kugira ngo bwitwe jenoside. Ndabisobanura gute? Wenda muri 1994 ibyo bintu byari ibintu by'imvange kabisa ariko icyo kirango cy'ubuzima rwose nsimbararewe ni uko muri 1996 impunzi zari zarahungiye muri Tanzania ndavuga Tanzania kuko ari kuko niho nanjye nari narahungiye basanze FPR yashyize ubutegetsi inzego zose z'ubutegetsi ariko barateguye neza ukuntu bagomba gutsemba abahutu mu kwezi kwa 12 muri 1996 nibwo inkambi zo muri Tanzania bashenye bakohereza abanyarwanda iwabo baragendaga ku rusumo ubutegetsi bwa FPR bwashyizeho abantu ku rusumo buri komine ifite abayihagarariye. Icyo gihe ndabyibuka neza niwe wari premier ministre witwa Rwigema yari yaje aho ngaho ku rusumo bakagenda bati komine runaka niyambuke bakareba abarimo n'undi iyo komisiyo bashyize bakabatiyemo abantu bati kanaka na kanaka na kamwe mujya abandi bajya aho ngabo bagahita uwo mwanya barisha bakava mu rusumo abandi bakagenda bakabagezaho bita kuri superfitire ya Kirehe. Ndakoresha terime za kera kuko izubu sinzizi neza hakaba centre de tri utriage bagatoye nimwe abandi bakagenda bakabica bakava mu rusumo bagakomeza gutyo abasaba gusa bakabonyereza iwabo ku makomine bavukamo bagasanga babubakiye ibigo kuri komine bose nta wagenda ngo ahite ajya iwe mu rugo bagomba guhita kuri iyo centre de triage niko nahita bakagenda bakabica hariho abategetsi ba FPR aburugumisi bari bahuritaga bameya bari barabashyizeho hari abasirikare noneho bica abantu bakabica barangiza bakajya kubajugunya bakajya kubatwikira muri parike bamwe batwikira mu igabiro abandi bakabatwikira muri parike aho bita nasho. Ibyo bintu rero babicaga neza bazi ko abatetsi babireba babahagarariye harimo babica bakoze amanama bariyurugarije ukuntu bazi ibintu bazabikora barabica. Ibyo bintu byose bari bazi aho bica abariho kandi ntabwo batoranyaga bicaga umugore umwana ikibabizi kandi nabibwiwe n'umugore wanjye ko nawe yarafunzwe agira amahirwe ntibamwiciraho ngo kuri komine bamujyana bamufungira urwa 100 b'imyaka akakuburana ariko ukuntu babazaga bakaba bakaba bakabatiriya bakabanza
abantu b'abanyabwenge abagabo bagahitamo kakugeza nubwo n'agakecuru k'imyaka 80 nabo bakabafata bakajya bakabica bakajya kubatwika kandi bahohora iki ko ari abahutu ibyo bintu umuntu kuki ibyo bintu dukurikije amategeko avuga jenoside ubwo bwicanyi FPR yakoze nta watinya kubwita ko ari jenoside keretse abashaka kwirengagiza ukuri kandi bakoze nibyo nagira ngo nongereho bakoze ndagira ngo ngushimire byimaze muvandimwe Mpambara kubera ubuhamya utanze ubuhamya busobanutse kandi bugaragaza nyine ukuri ku bwicanyi FPR yakoreye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu nubwo hirya no hino yanyuzaga mu kica n'abatutsi ariko ifite ikindi ibaziza ko babanye n'abahutu ibaziza ko batafashije FPR ariko abahutu bayabicaga ishaka kubatsemba ishaka kubagabanyiriza umubare cyangwa kubatsemba burundu kubera ko ari abahutu ni ibintu byavuzwe ni ibintu byanditse ni ibintu abasirikare bakuru bo muri FPR bashyize ubwenge ku gihe hakiri kare banditse babwira Kagame bati ibintu badutegetse gukora ni jenoside hagarika kwica abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu dufite za gihamya nyinshi dufite memorandumu z'uwitwa Gafuruma dufite byabaruzi biza n'abandi benshi bo muri FPR kuko nubwo FPR yicanye ariko hari n'abantu bo muri FPR b'abagabo bari bafite umutima wa kimuntu bageze aho baravuga bati ibi bintu turimo ntabwo ari byiza ntacyo bimariye u Rwanda ahubwo biratesha u Rwanda agaciro kandi birabuza agaciro ikiremwa muntu ngo rero abavuga ko wenda twaba dukabye baribeshya cyane baribeshya ahubwo byinshi ntibiramenyekana ariko bizamenyekana igituma tubikora rero ni iki nibutse ko ari gahunda y'icyunamo cyatekerejwe kandi gishyirwaho n'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda kugira ngo nyine nabwo rutange umusanzu tugire uruhare mu kubaka ubumwe kubaka iteme abanyarwanda bazacaho bagiye kwiyunga igihe cyose abanyarwanda bamwe bazaba bakicwa nta kiburi nta hantu bashobora gutakambira igihe igice kimwe cy'abanyarwanda kizaba kibuzwa uburenganzira kibuzwa kwibuka babo ariko cyane cyane kibuzwa kubashyingura mu cyubahiro ntabwo abanyarwanda bazagira amahoro nta bumwe buzabaho nta bwiyunge buzashoboka nicyo gituma rero twebwe twabikoze kugira ngo dutange nyine umusanzu wo kubaka ubumwe hagati y'abanyarwanda umusanzu wo kugira ngo abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu nabo bahabwe agaciro bajye bagenda bemye bavuga bati natwe nubwo atari leta yaduhaye ubwo bubasha cyangwa ubwo burenganzira twihaye uburenganzira twihaye ububasha bwo kugira ngo twongere dusubirane ubumuntu twihe dignité nk'uko abavuga igifaransa babivuga kuba twihe agaciro leta FPR ibishaka itabishaka twaravuze tuti dufashe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu n'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi batari muri ayo mahano batafashije FPR kwica abahutu nabo hari benshi bahoraga batubwira bati biriya bintu ntaho bizatugeza ubwo rero twese hamwe twishyize hamwe nkeka ko dukeka ko nka Rwanda Bridge Builders aribo bubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda batisseur du pont interrwandais twemeza ko abanyarwanda bose bitabiriye iki cyunamo kiba rimwe mu mwaka mu kwezi k'Ukwakira bose kandi bagashyira bakavuga bati nibyo koko habaye jenoside yakorewe abahutu nk'uko yabaye ku batutsi kuko twebwe muri RBB twemera ko n'abatutsi bakorewe jenoside kandi mu kwezi kwa kane twifatanya n'abandi banyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi n'abandi banyarwanda bose babyifuza kwibuka izo nzirakarengane
ariko tukavuga tuti reka noneho n'abahutu tubaha agaciro nk'abaturage nk'abantu, cyane cyane duha agaciro inzirakarengane zacu zazize ubugome bwicanyi bw'ingabo za Paul Kagame, kuko niwe ugomba kwibazwa byose, ariko akaba afite n'abafatanya cyaha abo hari abo tubwiye, hari n'abandi natwe tuzi, hari abari muri za raporo zakozwe na Loni cyangwa zakozwe n'ibindi bigo. Ibyo byose tugomba kujya tuzibuka. Ni ukuvuga rero ko rwose twe aka kazi, uyu murimo wo gukusanya ubwo bwicanyi bwose no gutanga ubuhamya, twabikoze tutibasira ubwoko ubwo ari bwo bwose. Hari ababeshye ngo kubikora ngo kuzana Jenoside yakorewe Abahutu kuyivuga ngo ni ukwibasira Abatutsi, ntawe bihuriye. Abatutsi bose ntabwo bari muri ubwo bwicanyi FPR yakoreye Abahutu. FPR ntabwo yari ihagarariye Abatutsi bose. Hari abari barayitumye, hari abayihaga amafaranga, hari abayifashije, hari n'abayisanze bohereje abana babo kujya kurwanya ingabo z'igihugu. Ariko rero ntabwo Abatutsi aribo twibasira, kuko no muri RBB harimo Abatutsi. Urakoze rwose, njyewe ndashima icyo gikorwa mwakoze cyo kugira ngo Abanyarwanda bagere ku bwiyunge. Nibyo koko kiriya gihugu cy'u Rwanda gituwe n'amoko atatu: Abahutu, Abatutsi n'Abatwa. Bose rero nta wiremye n'Imana yaturemye iduha kiriya gihugu, tugomba rero kukibanamo. Bamwe bazavuga ngo u Rwanda ngo ni urwacu, Abahutu bati bafata ubutegetsi bati Umututsi ntakarubemo, Umututsi afata ubutegetsi ati Umuhutu ntakarubemo, iyo nawe nta gihugu cyaba kirimo. Kamwe rero mwari icyo gitekerezo cyo guhuza abantu. Ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ni amateka yarwo, tugomba kuvuga uko yabaye. Abahutu bakoreye Jenoside Abatutsi, Abatutsi nabo kubera ko bari ku butegetsi baravuga ngo ntabwo FPR yishe iri ku butegetsi ngo ubwo guhinira ngo nibeshe. Kandi urebye Abahutu bapfuye ntabwo bishe, bishwe na FPR n'umukuru muri bo ariwe Paul Kagame. Kugira ngo n'Abanyarwanda tubane neza, nyine nk'uko umaze kubivuga, ntukwiye kereka nabari na FPR izi ko yabikoze, uretse ko yanga kubivuga, yanga kubyerura, ariko ibintu bitarafata intera. Nje ndibuka rwose nahangaha turi, iyo utangiye kuganira n'umuntu kuko Abatutsi n'abavandimwe bacu turabana, turasangira na regresi ibyabaye mu Rwanda, ariko wari ugiye ati Abahutu meze nk'ubushishi, ati twarabishe twarabishe ariko ntibashire. Akabivugira mu matama akabikongorera, ariko ntabwo yajya agaragara ngo agiye avuga ati Abatutsi b'Abahutu bararengwa. Ibyo rero nta kuntu abantu bazabana bazagira icyo la vraie reconciliation hatabaye iryo jambo wavuze na justice, kubarira abacu bapfuye tukabibuka, abacu b'Abahutu n'Abatutsi bakibuka abo bapfuye, kuko nabo ni inzirakarengane. Ntabwo ari inzirakarengane zo mu bwoko bumwe ngo zireke ku bundi bwoko. Nta numva n'iki gikorwa mwatangiye numva rwose cyari gikwiye gushyigikirwa n'abantu bakacyitabira, kugira ngo tuvuge ukuri, ukuri kwabaye muri cya gihugu cyacu cy'u Rwanda. Umwe adashaka kubeshya abandi cyangwa kuryagena, mu buryo bwo kubeshya no kuryagena rero nicyo kizana amakimbirane mu bantu. Nkaba rero mushimiye rwose iki gikorwa mwatangije, kandi nanjye mu bushobozi bwanjye buke mfite mu bitekerezo no mu bikorwa nzashyigikira iyi inisiyative mwagize, kuko nizatuma
abanyarwanda bongera bakabana neza mu bwumvikane kandi tugateza n'igihugu cyacu imbere. Urakoze rero ubungubu, n'uzumva ungeneye mu bundi buryo uzambwire igitekerezo, uzambwire ibyo nabasha ibyo nshoboye kukubwira. Numve nabwiwe niboneye, ntabwo rwose nzashidikanya na gato kugira icyumarira igihugu cyatubyaye. Urakoze. Urakoze cyane Muvandimwe Jean Ntambara. Nongere rero ngushimire kandi nsabe n'abanyarwanda bose bazi ukuri, mbasabe kutaguceceka, bagane urwego rw'abubatsi bitemera ihuza abanyarwanda, bagane imiryango y'amashyirahamwe bashobora kuba basanzwe barimo, amashyirahamwe akorana na RBB, cyangwa se batwandikire ubwo aho iki kiganiro kigaragaza ubuhamya kizaba cyanditse cyangwa cyasohokeye kuri YouTube, tuzashyiraho adresse y'aho ababishatse ababishoboye bajya batwoherereza ubuhamya bwabo. Urakoze cyane, komeza ubane n'Imana kandi kurinde. Urakoze nawe rwose, nawe Imana ikurinde kandi ube umugisha. Amateka menshi akaze mbere y'uyu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda, ukwezi kukwakira ku ya mbere. Iyo tariki iba mu mitima yacu twese, Genocide ikorerwa abahutu, turasabye ihagarare, tuzamuye amajwi isi yose nayijumve. Genocide nihagarare, dukeneye ubutabera. Agatsiko kishakira k'ubutegetsi kashoje ubwicanyi mu gihugu mu kinyoma gikaze. Ntibyatwaye igihe ikinyoma cya intebe, iyo ntebe yabakomeresheje shaka. Genocide ikorerwa abahutu, turasabye ihagarare, tuzamuye amajwi isi yose nayijumve. Genocide nihagarare, dukeneye ubutabera. Thank you.
ishavu ariko kandi dufite ishyaka genocide ikorerwa abahutu turasabye ihagarare tuzamuye amajwi isi yose nayibyumve genocide nihagarare dukeneye Genocide ikorerwa